umuntu nyine wakoze ishyano yampaye igipfunsi umbabare umbwiye nawe kandi abandi mu rugo barakugundira ibaze ko ako kantu ushani bagiye kugavuga ariko ubwo nibo bibura akababara ntibagiye kukavuga ko kantu banyakigali bampaye igipfunsi of course ndi umugogwe kazi iyo bavuze icyuma numva indiga icyuma cyo gukatisha yego of course ndi umugogwe kazi iyo bavuze ijerekani numva igaro of course ndi umugogwe kazi iyo bavuze indobo numva imbegeti yego mu by'ukuri ntago mbizi niba basetse ntago nari ndi mukumva nari mfite ubwoba sinzi ibyabaye ahubwo mbwira byagenze bite nari ndi no kureba bati harego mana yanjye ngo nyina wa karisa ubwo ndabikubwira uteye muhuntu kuri nti nari ndi hari manze ni iki kumeza ujya ko wigunze agahita ambwira ngo si mama wanyirukanye nkavuga nti se nyina wa manze yakwirukana iki ngo ntabwo ari wanyirukanye se ngo ni ubwo ngo natoboye amatwi ngo nambaye amasikiyo ntabwo mba mbizi nkahita mvuga ati yego nyina wa karisa manze watoboye amatwi nta soni urakababara n'ibikinyire nkamutuka akaba aravuze ati agahita ambwira ati se nyina wa kampi mwaje muba abasirimu nkabwira nti ni uku nguku usirimutse uri gutobora amatwi ejo uzaba wapfumuye n'amaso Choice Live. Just need the Choice Live, of course. Njendi wa muhu wa njeje mubera ngira ngo murabona ko imbere yanyu hari icyuki cyane kimeze neza. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Amazina turi kumwe nande? Muri kumwe na nyina wa Kampiri. Tubonye stage yawe navuga ko stage imeze neza cyane umaze gusetsa abantu hano muri Gen Z Comedy. Ni stage yawe ya mbere ahari. Yego ni ya mbere. Ubyakiriye gute kuba ugiye kuri stage bwa mbere muri Gen Z Comedy ugasetsa abantu kuri iki kigero ukabona abantu bakwishimiye nkuko ubibonye mu by'ukuri ntago mbizi niba basetse ntago nari ndi mukumva nari mfite ubwoba sinzi ibyabaye ahubwo mbwira byagenze bite je nari ndimo twasetse twa imbavu ziraturya niyo mpamvu duhise tuvuga ngo reka duhite tuguprofita tugukoreshe utubwire ibyiyumviro byawe utubwire wowe imba mutima zawe uburyo ibyo byose ushobora kuba utumvaga ariko wabonaga geste mu bafana nari ndi no kureba bati harego mana yanjye ngo nyina wa karisa ubwo ndabikubwira uteye muhuntu kuri nti nari ndi hari sinzi uko byagenze ariko bishoboka kuba byagenze neza duciremo muri makeya utubwire urugendo rwawe noneho muri comedy kuba kugera uyu munsi ugeze ahangaha kuri stage ya Gen Z Comedy urakoze cyane byatangiye hari trend yari iriho kuvuga ngo of course ngo nduwa hano na hano noneho nari ndi kumwe na sister wanjye n'undi mushuti wanjye wari wadusuye mu rugo turavuga reka tuyigerageze turayikora noneho ngashize kuri TikTok yanjye abantu baragakunda nawe ndavuga nti se kubera iki tutakomeza tugakora n'utundi tukazajya tudushyiraho uwo mushuti wanjye we yaragiye nkomeza yanjye na murumuna wanjye ari Manzere na nyina wa Kampiri ako gatrend mwahereyeho nakahe niba ukibuka nabanje gupostinga video yanjye ndi ngenyine ndi nyina wa kagofero ego ndi kujya kwiyama undi mubyeyi ndi kuvuga ngo ndamwiyame nyine umuhungu we amvire ku mwana ibiki n'ibiki abantu baragakunda then hakurikiyeho nyine ndi kumwe na Manzere turi gukina ku bintu byo gupfumura amasikiyo ego ayo anakantu k'amasikiyo kabisa abantu baragakunze cyane nayo nyine bitaba binatumotiva gukomeza mubaza ndagira ngo n'ubundi mwakoraga muvuga ntago yari video gusa nshaka kugasubiramo nyine uko mwagakoze mba ndi inyuma ya kamera ndi gufata Manzere ndaza ngasanga yicaye ahantu yigunze nkaba ndamubaje nti manze ni iki kumeza ujya ko wigunze agahita ambwira ngo si mama wanyirukanye nkavuga nti se nyina wa Manzere yakwirukana iki ngo ntabwo ari wanyirukanye se ngo ni ubwo ngo natoboye amatwi ngo nambaye amasikiyo ntabwo mba mbizi nkahita mvuga ati yego nyina wa karisa manze watoboye amatwi nta soni urakababara n'ibikinyire nkamutuka akaba aravuze ati agahita ambwira ati se nyina wa kampi mwaje muba abasirimu nkabwira nti ni uku nguku usirimutse uri gutobora amatwi ejo uzaba wapfumuye n'amaso yego abantu mukomeze mugende mu kare
Hanyuma reka duhite dusimbuka nabonye ako challenge kandi warutubwiye abantu benshi bagiye bagakoraho na Bikigali banyamirambo n'ibikingo yego nduwe inyamirambo akavuga ibintu byinshi mwebwa ko mwakoze ko mu bigogwe kari kameze gute ibyanjye nibyo ndi kwibuka havagaho umwe hajya hundi bati ngo of course ndi umugogwe kazi iyo bavuze icyuma numva indiga icyuma cyo gukatisha yego of course ndi umugogwe kazi iyo bavuze jerekani numva igaro of course ndi umugogwe kazi iyo bavuze ndaba numva imbegeti yego utuntu mutwe jeza ati iyo bavuze ndobo numva imbegeti hanyuma wateye blague nyinshi cyane hariya kuri stage ariko ibyo ari byo byose uri kuzitegura hari blague nawe wari wabitse uvuga ati ni nkubitingi igaswata iyi ngiyi ntibari buyicike nibyanga noneho ndakura iyi ngiyi yasimusiga nihe blague wari wabikiye abantu uvuga ngo uko byagenda kose iyi ngiyi iraza kunkura kuri stage abantu basetse byaza kugorana kubera ko nago ubundi nigeze nye ndote ndi gukora stand up comedy byari maji nari nzi ko nagiye muri Gen Z kwa gatatu bari muri rehearsal ubwo nyine uyu munsi kwa kane hita performing ego nagiye ejo inshuro ya mbere none haba hari abantu benshi muraza mugatera blague noneho nyine abagize abarushije abandi bagatoramo bake bari buze bagafatanya n'abasanzwe ba performing nagiyeyo n'ubundi ntegereje manze twe twahamagaye ku ishuri bari bumunyoherereze akansa nyine akahansanga ajya batubera rwose ibamba barabyanga kumuntu ndavuga nyine iyo opportunity mbonye nago ari byo abantu bose ewa nta kuntu nayipfusha ubusa ndavuga ati ngiye kugerageza stand up ewa nago twapfunyikiye bake nyine ndabikora zirarya da utuburage turakora tunyuriza aka blague kamwe wenda nubwo watubwiye ko wari ufite ubwoba uri kuri stage ngo utanarebaga ntiwumvaga ntiwanarebaga ariko byibuze hari aka blague nawe ushobora kuba wateye nawe ubwawe ukumva ubwawe karanagusekeje akantu nshobora kuba numva kabasekeje cyane niho navuze nyine ukuntu ariko n'ubundi ni ibyanyabyo nubwo nabiteragamo blague ariko ni ibyanyabyo ni ibyanyabyo mu rugo iyo umuntu bamubonye ari umushyitsi nyine umuntu uramusuhuza noneho ahangaha muri jenzi ngezeyo umuntu ara nyine abanyakigali bamayindinga umva bizinesi zabo nta muntu uba witaye ngo ibiki kandi mu rugo bakikona baragusuhuza yo ruwande ibiki umeze neza ibiki noneho nkajya mbona abantu bari gutambuka nta namwiriwe we ndavuga usiko nageze ikigali we umva umuntu nyine wakoze ishyano yampaye igipfunsi umva bari bamubwiye nawe kandi abandi mu rugo barakugundira ibaze ko ako kantu ushani bagiye kukavuga ariko ubwo nibubi burakababara ntibagiye kukavuga ako kantu banyakigali bampaye igipfunsi ikigali iyo uvuze ngo umuntu yaguhaye igipfunsi yumva ko yagukubise ingumi nyine niko byagenze bangize gutya ngo yampaye gutya nyobega byari ibyo mpfa nanjye kugira gutya ibipfunsi birafatana mbona aragiye ngo ubwo ngo arandamukije icyo nicyo nibagiye kugavuga ariko none ikindi iyo blague nyine ibiri bukomeze ngewe nahereye ukuntu ntabwo bigeze babivuga ko nahise mbikoramo blague ariko n'ubundi abahungu baba muri jenzi bafite irari kabisa bafite irari niba ariko nta bakobwa bagirashe mwisubireho pe nyine nahise mvuga ngo barambonye ngo baravuga ngo twongeye twariye nandi oya ntabwo bigeze babivuga ariko mu mutima wanjye ni blague nyine urumva nk'umu creator ngereranyije na situation yari irimo nahise mvuga ati barandebye batababwira ngo twongeye twariye nuko mpamagara musaza wanjye w'ikinani waje i Kigali ndamubaza nti se musaza wanjye ko ngeze i Kigali abahungu bakandeba bakavuga ngo bongeye bariye nareba iburyo n'ibumoso nkabona nta mutsima nta n'amata iyo abanyagire bavuze gutyo mu kinya Kigali baba bashatse kuvuga iki nuko musaza wanjye barambwira ati ngo niwe bagiye kujya wakintu uvuze ko musaza wawe w'ikinani ikinani biba bishatse kuvuga iki ni umuntu wananiranye
Nichira ni jana ni abagome n'abagambaye. Eh gope. Eh abari kinani. Urimo gutegura, urimo gukora script ya blog za blog zawe. Yabyo byose hari ukuntu ugenda uvuga wandika, ugenda wandika, right? Ugenda wandika cyangwa ubifata mu mutwe nyine n'amaguru. Ah, kugira ko yari inshuro yange ya mbere ndi hano. Inshuro ya mbere bivuze ngo ntiwanditse nyine mu mpamvu. Eh, gomana ntago ningeze nandika, sinzi uko bikogwa ariko munyitege ningaruka muzogwara imbavu cyangwa mukuke n'amenyo. Mokimwe. Experience none huko yahangaha kuri uyu munsi wawe wa mbere, stage yawe ya mbere ukoze neza cyane rwose, ni urumwe mu bakobwa ba performance neza cyane. Experience uko yahangaha ni iyi uyu munsi. Ngiranyije n'ukuntu byagenze bimpaye umukoro nyine wo kujya kongera ngakorera mari hose menshi nkanandika nk'ukuntu wari ubivuze kwa ko stand up nyine ewana ni ukwandika ukagerageza ukabisharinga n'abantu muri kumwe. Yego yego nta hanyuma ukora nyine gukora mari hose menshi. Ubusanzwe mu rugo wenda uri kumwe n'abavukanye bawe cyangwa uri kumwe n'ababyeyi hari ukuntu ujya ubatera amablage bagaseka? Sha mu rugo rero buri muntu nyine ni umukomedi ku giti cye pe. Ewana buri muntu nyine hari ukuntu bamwica gato mvu umuntu avuze ikijambo. Eh mu rugo turi kora tugakora igitaramo tutageze mu bantu 10. Buri muntu nyine afite icyo ari butubwire bibiri kora dora duseka. Hanyuma rero aho ni iki wabwira noneho umwana w'umukobwa wenda ushobora kuba ufite impano nk'iyawe nawe w'umukomediyene ariko akaba yitinya adashaka kuza ahagaragara kugira ngo agaragaze impano ye? Ikintu nababwira nyine niba ibintu bakora babikunze bumva bibarimo atari ibyo kwinginga ariko ubikoreshwa nyine n'urukundo akunda ibyo bintu mukiremo akabaraga nyine opportunities zirahari nyinshi zibategereje. Ewana kuraje nyine mwitinyuke ikintu cyose ukunda wagikora kandi cyashoboka. Eso ubundi mbere yuko dusoza ubona ari iki gituma abakobwa batagaragara cyane muri uruganda rwa komite? Se ntekeza ko nyine ni ukwitinya pe kuko bari abakobwa umva ase no kumureba nyine ubona bisekeye ariko yatekereza ko azaza agahagarara imbere y'abantu ngahita yumva ndanje kandi koko ariko nyine babikora ntibaze nimuze mujye ahagaragara nyine mu facing na tarazanye Don't choose live.